nongeye kubaha ikaze rero mwe mwese mwari mumaze iminsi mutatubona nk'uko mubireba ni ku Rwagasabo Films. Twishimiye kubana namwe ubwo duheruka ahangaha twicaye gutya muri ubu buryo n'abandi bantu harimo na Lili twarasekaga ariko dufite n'agahinda kenshi ku mutima. Uyu munsi rero ndakeka ari ibitwenge. Ikaze mu kiganiro Lili. Murakoze. Si umuhungu wacu uko mama nayifuna ubundi ubwo kamera igufite mu maso. Nawe banza umuvuge n'ibyo turi. Ikaze mu kiganiro Abu. Niba warakajwe n'iki? Subwo warakajwe. Okay, ikaze mu kiganiro Ibra. Ikaze mu kiganiro Ivan. Murakoze. Ariko Se ko papa warabizi. Ibiki? ibintu wigira. Kuno wifata ukihakana amatsina yawe. Sindayihakanye. Ikaze mu kiganiro Abu. Mwanumiye nka Ivan. Ibu. Okay. Mwanumiye nka Ivan ntago ari Ibra wasanga ntari inzori. Okay, ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Rero nkuko mubireba imbere ya kamera ndi kumwe na Lili, ndi kumwe na Ivan, ariko tutarajya kure cyane. Lili, abantu baragukumbuye. Ntabwo nkeka ko bankumbura kubera ukuntu. Uravuze ngo ntago bagukumbuye? Ntabwo nkeka ko bankumbura kubera ibi bintu nabakoreye. Wakoze bikitse. Ariko murakoze. Abankumbuye bose murakoze. Njye hari umuntu kandi nawe urabisi ko naguhuje nawe. Yarambwiye ngo ibara ry'urukundo naretse kurireba. Ndabaza se kubera iki? Ngo ntago ndi kubona Lili. Buriya buri wese agira ukuntu akunda. Abarivumbuye nyine yanga kureba ibara ry'urukundo ngo kwaka atari kuribona. Rero hari n'abandi benshi buri abagukumbuye kubera yuko baba bazi gutandukanya filime n'ubuzima busanzwe. Siko bitekereza? Niko mbitekereza. Ariko se tukiraho ngaho Lili. Ubundi urukumva umeze gute muri gereza? Uri kufata imico yo guhinduka cyangwa uri kugambirira ko niba gufungura noneho Ivan azapfa tukanamubura burundu? Ndabibahishiye. Nukuri stay in touch. Marahimbaza iteka. Nyine keep in touch ndabibahishiye. We be surprised. Hagati aho ngaho rero nubwo uri muri gereza reka nkwibira akabanga nk'umufana. Sibyo? Kandi ibire Lili akabanga nk'umufana. Sibyo. Uzi ko Ivan atari umwana wa Karinganire? Ariko n'ubundi narabibona. Uraje kuvuga ko Ariko mama wa Ivan nawe yaraje. Okay. Uzi ikirenze kuri ibyo nyina wa Ivan afite amahane arenza yakagoyira. Noneho ibaza umunsi muzahura ukuntu bizaba byifasha. Ubundi Ivan mbabarira urebe iyo shusho. Lili ahuye na mama wawe. Ukurikije story wabwiye mama wawe ukuntu Lili yaragiye kumwica. Noneho ubahura. Wenda mu byo mbahishiye nabyo birimo ukuntu nawe nzamuyikiza. Wasanga nabyo birimo cyangwa tuzanahuza ntawamenya. agufasha. Wenda ntawamenya. Ntawamenya wasanga tuzanahuza. Mfite groupe ahangaha y'abafana b'ibara ry'urukundo irimo abafana 250. Oh wow. Muri 250 iyo ngenda njanisha message bohereza message zirenga 150 zose ziri kuvuga ngo tuzasanga mushiki wa Ivan ari Lili. Mana y'isi n'ijuru. Ubundi abafana barakurikira. Ngewe nzi ko mushiki wa Ivan ari ku ishuri. Lili isi yaramukaraze ari gereza. Sibyo? Nase tuvuga ko Lili mushiki wa Ivan ari we Lili yagiye kwiga nyina akabazi kari kwiga akajya kuba kwa Jessie. Noneho ubwo Jessie wenda akaba ari nka mukuru wawe muri famille. Noneho ariko uziko ibyo bishobora kuba ari byo Lili ugasanga mushiki wawe. Nukuvuga nyine nukuvuga mama wawe akabazi ko Lili yagiye ku ishuri. Noneho Lili akahita yigira kwa Jessie. Jessie ari mukuru we muri famille. Koko nubundi mbere Jessie yabanaga na Beura. Sibyo? Bivuga ngo mbere ntiyabanaga na Lili. Lili yabaga handi hantu tutazi. None yaza mu agiye kwiga kugira ajye ku ishuri koko Lili nagacarutse nawe akigira kwibera kwa mukuru we wo muri famille. None akaza kumenyana na Ivan. None ugashaka kuniga musaza wawe ukabufunzwe. Ubundi buri Lili ntagiye gufungurwa. Okay. Gereza nayo ni ishuri. Wasanga iryo shuri bari kuvuga. Yo kumusura ku ishuri. You know? Abu, reka tugaruke dukoreho brag. Ibaza usanze ibyo bintu ari byo. Ubundi abantu bakumenyera ukuntu wakira ibintu ukabasha kubijera.
usanze nk'ibyo bintu koko tugasanga ari we muvukana akaba yaragiye ku ishuri agatoroka ishuri agasanga akajya kuba kwa Jessie ari mukuru we muri famiye ugasanga Chantal ni tante wawe utari umuzi wowe ko yaba ari ibara icyo si ikibazo wowe baza riri uburyo oya ariko banza tubwire abajije wishaka kundindagiza mbwira usanze ibyo bintu ko kari wabyakira gute ikibazo cyane ni riri ni wowe ufite ikibazo ese kuko byambabaza ko washatse kundika musaza wawe yego musaza wanjye ikindi wenda nshobora no kubyungukiramo nkavuga nta yindi nzira byazacamo kugira ngo mbabarire kubera ibyo namukorera ariko ubwo ubwo uzi ukuntu byahita birangira ngewe ntekereze nk'umufana twaranaryamanye none mwaranaryamanye wararongoye yose ibara se twararyamanye ntiyari umugore wawe se twabikoraga yarabihisha imbere ya kamera ntabyo nibukaga urabyibutse gereza iraforomata kuki mutabyumva bagera bazamufata ubundi bamusubizemo iraforomata nyine pasipoti yibagirwa ugatangira gushyashya reka mbabwire nubwo turi muri burage ariko turi no kuvuga kuri filime mboneraho kubwira abantu baba ku Rwagasabo bazi ko ibara ryahagaze ntabwo ryigeze rihagarara icyahindutse ni cana nshimiye rero abantu mwabanye natwe mukihangana igihe cano yacu yari ifite ikibazo mbabwira amakuru meza nuko cano yacu yongeye kugaruka nicyo kitwicaje ahangaha ni ukugira ngo tubwire abafana bo ku Rwagasabo cano yagarutse ariko ako kantu kariko mba nambitsemo niko kabi ariko igarukanye amavamuhira oya ntabwo ari amavamuhira kuko amavamuhira yashize ibintu birongera bikaba bibi Kinyarwanda zi Simara ko ari umukongomani twebwe twavukiye hagati ya Kongo no ku mupaka hagati ya Kongo n'Umukongomani bano no man's land handi hagati y'igihugu n'ikindi ubwo nta n'ubwoko mwamufite ntabwo n'igihugu mwamufite kuko hariya hagati hakurya ntago haba ari iwacu no hakuno ntago haba ari iwanyu bivuga ngo umuntu urimo hariya hagati burya nta gihugu aba ari umunyamurenge Mujomba sese umunyuza Mujomba n'umunuza hari umunyamurenge se ureshya nk'ukureba Mujomba n'umukonyi ariko ngo Mujomba n'umukonyi abacu cyo dupfana inde Mujomba nyine twe duturanye n'iwabo bo nabakonyi n'ingi wacu n'abanyamurenge ngewe reka nubwo naje mu bintu byaho muturuka nta n'ibyo nzi ngiye ko ngewe n'ubundi ndi umunyarwanda pe gusa ririmo ariko bavuga nyine mumbaje nandi kuvuga ko sobanura wandindagije n'uyu nguyu nawe arandindagiza ntabwo nabonye igisobanuro cy'ikibazo nge nari nabajije ubwo abadukurikirana muze kumpereza comment hepfo mumbwira ukuntu iyo filime yaba imeze yaba ari ibara yaba ari amabara yaba ari igiki ubundi ngiye ngomba biba binancanze gusa tukiri aho ngaho nyine nkuko nabibabwiye ibara ry'urukundo rizakomeza rice ku Gasaro Kera mu rwego rwo kugira ngo abantu barikurikiye tutaza kongera kubavanga mu mutwe sibyo siko bimeze uko kuyikomeje wimura filime wongera wimura filime bicanga abafana mu mutwe kandi ntabwo tubereho kubacanga ni ukuvuga ngo n'abari barahanga batari bakamenya ko ibara ry'urukundo ryakomeje bajye ku Gasaro Kera bakore subscribe babashe kureba filime ariko rero hari urundi ruhisho tubahishi abantu bamaze iminsi bavuga ngo bakumbuye riri yagarutse ariko muri filime nshyashya sibyo agarukana na Ivan komana yanjye noneho hagiye gushya Ivan sobanurira abantu badukurikiye filime turi gukina ukuntu yitwa n'inkuru uyibakumbuza ariko disuvuga ubareba usiko buri uri kwirebera hariya kanegera mabuja n'umugo nta muntu wegeranye ntukegere nyoko buja ese filime kweri burya rero bivuze filime umuntu yagiye kwirata bati uko bino bintu byo umuntu abivuze ntari bibakumbuze nyine bakumbuza ubwiza bwa filime ubabwire n'izina koko Urwagasabo ntago rwagaruka ngo rwirengagize abakunzi barwo barenga 60,000 na sibyo tugomba kugira agashya tubaremera rero mu rwego rwo kugira ngo bakumbuze nyine bafana beza bafana bacu inkoramutima turi kubategurira filime yitwa Impamvu cyangwa se mu kirimi cy'amahanga the reason ushaka kuvuga the reason why nyine ubwo ari impamvu ituma ikintu kibaho
bivuze ngo ni filime ndetse itanasanzwe cyane. Ari baduruma dufitemo abahungu bangahe 10. 10 barenda 10 bararenga n'umukobwa umwe cyangwa babiri cyangwa batatu. harimo abakobwa 4. Abo ngabo ntabwo baragaragara neza. Ahubwo harimo umukobwa umwe filime ishingiyeho noneho abandi bose n'abahungu. Ubu nyine urabyumva nawe ni nko kuvugira gute gufata agacupa kanini ukagata mu butayu harimo nk'abagabo nk'abangahe nk'icumi bashaka kurwanira 10 ni bakeya. Nicyo nshatse kuvuga nyine urumva yuko story yayo iri interesting cyane kandi ni filime nziza cyane yuko niyo mpamvu dukunze mu ishusho nshyashya. Abundi wabakongerero reka nkubwire iyi filime Abuba nibamukomeza kumukunda nk'ukuntu bakunda Ivan. Nese ngewe ko nta kwisobanura mbere ni nabamwe mbere y'umuziki ariko ibintu nakoze hari nta wundi byavuyemo ni ngewe nabikoze mbikuye ku mutima mbikuye ku mutwe mbikuye mu mutwe akasobone n'ibyo cyane cyakunda ku hejuru y'ingofero ku mutwe no ku umusatsi uri hagati y'intuza y'umutwe n'ingofero. Bivuze ngo niba mwaradukunze mu ibara nge na Riri mukadukorana n'abandi bose twagarutse kandi twabagarukanye filime nziza noneho muzajye muyireba nimara kuyireba muyiveho mujye kureba ibara ry'urukundo cyangwa se mujye mureba noneho reka ngubwire kugira tudacanga abafana bagenera isaha ni izina ry'Imana kurahira isaha ugiye kugenera iyi filime niyo saha izajya isohokeraho kugira ngo bamenye gutandukanya isaha y'ibara y'urukundo ku Gasaro Kera n'ingiye ku Rwagasabo. Bahitiremo isaha rero tugira abafana bagiye baba ahantu hagiye hatandukanye. Nkurikije uko umaze kubimenya burya saa 7 saa 8 abantu bo muri Amerika babyutse muri Canada babyutse mu gitondo noneho twebwe saa 8 saa 9 n'amasaha abantu bari mu kazi sibyo ariko burya saa 10 saa 11 saa 12 benshi batangiye kugira gute gutaha. Ira filime twagiye tisohora hagati ya saa 11 na saa 12. Hitamo isaha imwe nyine hitamo marira bahitiremo noneho ubwo ngiye mvuze amasaha reka riri nayo bahitiremo isaha iriya filime izajya isohora hagati ya saa 11 na saa 12. Izo ni mugoroba ya saa 12 umuntu amaze kwiyoga. Ni ukuvuga ngo aba bantu ndabubaha ni abakinnyi nubaha ni abakinnyi bashoboye no kuvuga ngo akenshi iyo bavuze baranganza ubwo babahitemo isaha yego present no kuvuga ngo babahitemo isaha saa 12 za nimugoroba ku Rwagasabo. Filime izatangira kujya icaho guhera ku wa 4 uyu munsi tukwakangaye ku wa 2 ariko ejo tuzabahereza publicité yayo ibereka nyine bimwe na bimwe bikubiye muri iyo filime. Ivan yaje mu ishusho mutamumenyereyemo Riri nawe yaje mu ishusho isa nk'iyo mumumenyereyemo ariko noneho ihinduyeho gatoya ni ukuvuga ngo mwitege iyo filime. Rero nta kintu kitwicaje ahangaha ndabona n'ikirere kiri kugenda gihinduka icyari kitwicaje ahangaha ni ukugira ngo tubamenyeshe yuko Chano yagarutse sibyo tunababwira ko tubafitiye filime nshyashya ubundi tubashimira kwihangana mwagaragaje abo twimukanye twajya ku yindi Chano abo twagumanye ku Rwagasabo ni ukuri mwese mbasabiye umugisha ariko turi gusoza ririgira ijambo ubwira abafana bataguherutse ubabwire n'icyo bahishiye n'ibyo umazemo iminsi. Ivan nawe dusoza abwira abafana be kwanza reka mbanze nshimire abafana ba Ivan bakoze subscribe kuri Ivan Films si ikintu cy'ingenzi abashimire nyine ubwitange anababwire projet nshyashya afite ubundi dusoze tujye mu yindi mirimo. Ndashimira abafana b'u Rwagasabo na Gasaro Kera muri rusange. Ndashimira support yanyu ni ukuri mudahari natwe ntabwo twaba duhari cyane. Ikindi ku bantu bari bahumbuye karibu ku yindi filime nshyashya kandi n'ibara ry'urukundo rirahari ku Gasaro Kera. Ntabwo nzabatenguha no muri gereza ntuzadutenguha ntabwo nshobora kubatenguha buri maze kudutenguha Sheri wanjye baramufunze numva genda karanyishe yego kandi ayo wamfungishije yewe
yafugishijwe rata n'ibikorwa sibyo okay ngaho rero muri kubona abafana bacu ndabizi muba mukeneye kumva amajwi yacu no kumva ibyo tubateganyiriza ariko ikirere cyahindutse kandi ntabwo turi bwimure lokasiyo kugira ngo dukunde dukomeze ahubwo reka dusoreze ahangaha Ivan ushimira abafana bawe babwire projet nshyashya uri kubategurira bayitege unatubwira igihe uzaduhera indi episode nshyashya kubera ko dukumbuye udutendo twa Dani muri ya filime yawe. Murakoze cyane ngewe riri yabashimye ariko ndanenga abantu twabamenyesheje yuko filime ibara ry'urukundo ryavuye ku Rwagasabo rikajya ku Gasaro Kera hakimuka abantu hafi 10,000 gusa mu 56,000 kandi mwirwa mutubwira ngo muradukunda mutubwira ngo muradukurikirana ngo muradufana nago hari ahantu mwerekanye urukundo ndashimira kuri bamwe babikoze ariko nkanenga na wa wundi ugenda kareba gusa burya nabyo babikenewe kuko hanini ntago uzajya ugenda ngo ujye kureba yuko filime yagize gute yahageze wakaba ukanda subscribe then ugakanda kukazogera ubundi warangiza nuza yawe notification ikaza muri telefone yawe ndetse unagira gute unadutera inkunga muri ubwo buryo. Ikindi ndashimira ababashije kubikora bivuye ku mutima mbese musobanuye byinshi kuri twebwe. Hanashimira abantu bavuye ku yaba Rwagasabo Gasaro benshi nibo badufollowinga n'ubundi bariho dukurikira bakaba bara subscribinze kuri nuza ya Ivan Films. Ni ibintu by'agaciro kuri ngewe mbabwira yuko ngiye no gutangira projet yanjye nshyashya bita Indushyi cyane cyane muzabona n'abakinnyi twagiye dukinana. Ni projet nziza iteguye neza idirectingwe neza nubwo turababwira wenda itariki iri buhagerere ariko ndabasaba yuko mwagenda mugagira gute batarakora subscribe. Ikindi nkuko mo yarabinsabye ati 18 age ku myaka 18 nyine ibintu umuntu akora cyangwa kwa kundi wumva utangiye kuba umusore wafata abakobwa batatu wafata bane wababeshya abunda tukira aho ngaho kucyo abahungu mubeshya abakobwa nabo baratubeshya ntaribi abakobwa ntaribi pe barabeshya ariko mwiyumva gute uri kubeshya umukobwa ukamubwira ngo ndagukunda noneho si ikintu kigoye umuhungu afata telefone agamagara umukobwa mbere akabwira ndagukunda uri marayika nagufite ntiwabaho agikupa akahita kompoza undi sheri wamamagaye ndi kuvugana na mama ariko nukuri urabizi ndagukunda naho ibyo bintu iyo muri kubikora mu bamwiyumvamo ega burya Imana turemanye amatsiko oya n'amatsiko kubera nshobora kubona nkaririmba gutya ukabona afite inzobe nziza twakoze inama natwe rakarira inyibwirira namwe mwakoze iki twakoze inama yigeze ntago abahungu nyine bakidukora ibyo bashaka bisigaye bigenda bite mbere ariko oya mbere yuko riri asobanura iby'iyo nama ngiye nakubajije nturi mwiyumva mutiyo muri kubeshya ariko reka muri kubeshya abakobwa mwumva mu mutima wanyu bimeze neza reka mbasubize direct sibyo nakubwiye muri makeya Imana yaturemanye amatsiko noneho mwebwe ni nka fotokopi yacu ariko mwumva amashaka mu mufite cy'amatsiko ni makeya noneho impamvu mvuga gutyo urabona kesha abahungu twebwe ni iki gikoresha Imana yaremye kugira ngo gise nkaho gikorera umuntu agiye ko ngo mana we ukunda abagabo koko none twebwe ntabwo Imana ikunda abakobwa nyine reka nkubwira ngende kubona ngomba kuzakosora icyo kintu mwishizemo wose yewe nyine wasanga ufite umuntu ukubeshya mutabizi reka mbabwire simubizi mwese ngiye nta sheri ngira icyo nicyo cya mbere ubundi ubwo umuntu waza kumbeshya kereka mbeshye cyo kora bakubeshya ambeshye projet byo nababara umva impamvu nta wa muntu wakubeshya urukundo nuko ugira amahane icya mbere ubona bitavamo kuko umuntu atambere ukahita ubundi ubwo byaba byavuyemo ugahita bijebuka rero umugabo wiyaminiye azaza mbeshe noneho urwo rukundo Abuba ari kwivugishwa ngo mugira amatsiko noneho zaze umarireho amatsiko yawe ndetse no kugutereta wowe n'umwana guturukaho sinamutereta wowe usubungira icyo mfana na nyirankotso se ubundi nyirankotso nuko abishyira imbere ya kamera wowe wese ndabafatira behind scene reka turakuzi cyangwa uzi kuri kuvugira abantu utazi tutakumenya muravuze ngo noneho nemere ngo umire wowe se atanyubundi bane ubundi riri atanyibwira ubona aratari umugabo wanyemera yavaye
Kabu wagiye ese warakajwe n'iki abuba uriya ko mbona birakariyemo ubona warakajwe n'iki ubundi wigeze kudirecting umuhungu umwe hano wamuzanye umunsi mwabangura mu mama niko yateye director ariko ubona mubaza uramubona nyine kamubaza ni ushingiye ku cyo wako nta mugabo wakemera kubera ko nyine muvuze ngo ngira amahane rega mba mbuka abantu bagenda bucishamo abagabo bakunda reka tubaze ugira amahane kare ugira amahane ntawe ngira umva nkubwire abagabo bakunda umuntu ugira amahane kuko mumerezeho nzamubona kwanza umugore ugira amahane yubaka urugo inkariri ukana urukumva kanira bacishijemo n'inkariri bubaka urugo ariko ntabwo ari nka wawe mureke tware kubigira braga abahungu mukabya kubeshya n'ukuri mwisubireho ako suri ku ubwo yibura n'abandi bose abahungu mwese muteye urabeshya pe ndabeshya pe ntabwo ndi intungane ariko hari igihe ubeshya ubona ufite iki reka nkubaze wari wabeshya umukobwa nako wari wabeshya abakobwa bakagufata erega nta muntu bakamugwamo nyine bakamufata akavuga ati iyi munsi ndasebye tu bamfashe nigeze gutereta umukobwa ndamutereta kuko umubwira uburyo nta wundi mukobwa mfite sibyo ngiye kubona mbona yasohokanye yifotoranya n'undi ahubwo ntereta nawe utereta shayibyo ndangije nabuze ikintu mvuga ndavuga nimvuga uyu nguyu bwa mbere ahita amubaza ati uyu muntu muraziranye wasanga n'ibyo babwiranye baziranye n'icecekera ngiye kubaza ngiye kumva numva umwe arabona bambwira tucya kwa cyo none se Aiva heavy nyine wigeze utereta umukobwa ukamubonana nyine nk'uko ngo kubivuze warangiza mu mutima ukibaza akaba iki gihe barasuzugura ese bari bari kumwe gute ku mutima wawe umva uhita urakaruka hasi umuntu babivuganye nyine uhita ubarakarira wowe Aiva nukuri ndanababareye mwaragowe ako buriya batipe twebwe burya ariko mubwira uzi ko burya umuhungu abonye nkariri nka gutya azi ko atari kuri level cyane yisimbukuruza ariko umukobwa arakugigira kandi aridoha akakugigira nawe confidence yarikuye ako kantu bucishijemo kidoha kantu niko kabi none se riri wowe tukiraho ngo turi kugana ku musozo wowe wari wakunda abahungu babiri ukazagira umwaka ugasanga baraziranye ugasanga baraceceka ye baba we uranyibukije no icyo gihe abahungu bambabaje mfata umwanzuro yuko nzajya mbatendeka nakoze inama ntayikora nuko ukora nzajya mbatendeka ariko ntabwo nzi kubara inkuru nzajya mbatendeka noneho mu kubatendeka hashize iminsi nsanga baraziranye kumenya ngo baziranye mbaza ngo byagenze gute nabarushije umujinya icyamamare ariko se nyine mpa nk'ishusho y'uwo munsi uburyo wabimenye nk'uko Aiva yabonye bo ukuntu nabimenye nafashe telefone y'umwe nk'uko wafata telefone ya Aiva ushaka no guhamagara gikundiro kwa kundi ukanda ku ruhande mpita mbonamo ifoto urabona amatelefone y'ama smartphone hari ukuntu ushiraho ifoto like icon kuri nimero ye mpita mbona nuko muzi mpita mfata telefone yanjye nshyiramo nimero ze mbona niwe mpita mubaza uyu muntu muraziranye ngo ni umucama wanjye gukarana abanye no mu nzu mpita mubwira nti okay siko ndagenze nahise mbarakarira mu kubarakarira nibyo ndande kukubwira kubona abantu bari kumutereta ukahita uvuga ni gute abantu bashirika isoni bibi bakaba bari kumwe kandi babizi gute bizazirangambanira noneho narapanze nyine bakoze inama nabo yagize ngo bamporanye inama ndangije nashatse buryo ki bose bahura nanjye tugahura ndangije ndababwira nti ubwo rero ngo mwari muzi ngo mwarankina usanga nta n'umwe wari unabizi gusa abakinnyi banjye murabyumva naratemesheje izina ry'Imana mushakira ubundi bwatsi nkire oya rega director abakobwa tugira defo nyine yo kwihishira nyine ibintu ukaba ubikora ariko ukaba utabyemera nyine hagira n'umuntu nabivuga akatavuga ngo hoya ibintu se bibaho kandi bibaho waranabikoze kubera ubu sinzi ukuntu ubitekereza ntumenye n'ibyo ari byo ukabireka wowe ariko ugasanga umuntu waranabiza aranabyemera nawe warabikoze ariko ntiwakwemera ko wabikoze
ukahita wigira cyakora reka ngiye mbabwira Imana ishimwe koko n'ubundi ndisaziye nta bintu by'inkondo nta n'uzamfata gusa nyine abakiri batoya mwiminjiremo agafu mujye mukunda abantu mubashije kujera urumva Ivan byamubayeho biri byamubayeho buriya ninzana gikundiro na arani byasaba byaramubayeho umwana wo mu 2005 yari amahirwe ya kabiri ceceka mwebwe buriya babasangaga ku muhanda mu rugo mukabona ahantu mujya mukajyana munsi y'igiti yavuga basaba n'amahirwe ya kabiri se aho umwana uba ufite imyaka 28 umwana wo muri 2000 akaguha amahirwe ya kabiri abantu b'iki gihe cyane amaso amahirwe ya kabiri ni iki nyine ni kwa kunda kubati uramumukira ariko ubutaha ntuzongera utereta umwana ukagira ngo umwana ni mukuru kubera ibintu yegera uburyo agaragara n'utuntu twose yarangiza komanze mageragere ariko ubundi ugiye gutereta byibura bikagusaba indangamuntu yari indangamuntu Abuba afite strategy akoresha murachatinga kuri WhatsApp niyo wamubwira ngo ba muri Amerika ukahita akubwira ngo ufite imyaka ingahe ukayimubwira nyereka indangamuntu yasanze bihabanye n'imyaka atakubwira ati bayi ahantu ndi ntarezo zihari none umva uzajya umubaza n'ikiciro cy'ubudehe iki koko igice cy'ubudehe gikarasifayinga aho buryo iwabo bameze kuko nari mu cyakane cyangwa gatatu iwabo ni kwa general kugira ngo utazana batsinde mu rukiko na bije n'iki utazanakora ariko utazamubabaza papa akagukubita isasu ryo mu mutwe ariko buryo umwana wo mu bakene mu cyiciro cya mbere nacyo iyo bibaye ibibazo tubaha miliyoni bigakemuka yego ako kantu ntabwo ari sawa baba bafite ubukene ariko se general wamuha iki uburana n'intebe warakajwe n'iki we tabyera ku rutago washyira mu buryo bw'ubwebwe abahungu bafatwa ku ngufu yego bafatwa ku ngufu kandi nabyo leta rero nafashe ku ngufu nakongera urugero nkange tuvuga n'urugero mfashe Abuba ku ngufu nkamukoresha imibonano y'agahato atashaka n'umugore n'umugabo bafatana ku ngufu bakabahana uzamfate nzakongera ngiye niko karuta afatwa ndire uzamwongera abo imibonano yose gukuraho umuhungu nabyumvise uzi ko Karine na amahirwe ya kabiri ubundi tuzongera kwigira ibyo wigira ntabwo nzongera kukubabara mu buzima sibyo umva icyo kintu kimenye n'abandi bose batakizi bakimenye nta gitsina kimwe kidahohoterwa yaba abahungu yaba abakobwa n'umugore n'umugabo umugabo iyo agukoresheje imibonano ku ngufu utayishaka kandi yarakwirongoreye ufite uburenganzira bwo kujya kumurega kugira ngo bagukureho iryo hohoterwa reka rero tugane ku musozo murabizi ku Rwagasabo hahora udushya twinshi niho tunyuza cya kiganiro umukinnyi wabo niho tunyuza ibiriho ubu niho tugiye kujya tunyuza na filime nshyashya ntabwo nzi kuyivuga yitwa impamvu ariko kwa Keza soka yitwa mu cyongereza nabyibagiwe murabizi sinjya nkotora aze kari tugiye gutya tiga ngo ni ka season mboga derizo niki why bifatanye derizo ni why reka ndabeze Abuba rero kameramani wacu Abuba nazamumenya kameramani wacu afite idoma afite idoma dore niri ruvuze ngo kameramani wacu yazanye ako se ngiye maze igihe ndwaye suri bweditinge uza kubyumvira amaze igihe arwaye none yakizatanye kubona n'ibidahari urakoze cyane uriya ntabwo ukabonaho ni ukanyongoreye reka mubwire riri reka dusoze gusa ikibazo mfite Abuba azatuma ntamenya ururimi niyo mvuzeho kugira ngo usore ahita avuga ngo ngaho uceceka twakumvise mbese kuko sora umuntu wanagerageje ukosora umuntu wabihuye basi bimbwire neza aya ni ibyo ngibyo n'ubundi ibihe the reason why you know namaze kumenya you know anyway by the way yeah in case if you know rero turabakunda mwongere mugaruke abari barasinziriye turabakanguye rwose turanabashimira mugende mukore subscribe kuri channel yitwa Ivan Films mugende ku Gasaro Kera mukore subscribe mugaruke ku Rwagasabo mukore subscribe no kwari mugende mukore like mu following nako nanjye ngira channel nuko narayihagurukira
ariko buri muntu wese ufite email aba afite hari ikintu nibagiye kubabwira ni ukuri ko Imana nabaye monetize ubu ngubu nanjye nsigaye ndi mu bantu binjiza amafaranga muri make tukwite Sabe wanyita Sabe wanyita Bamenya wanyita Chita wanyita Karine wanyita nde ni mu bantu bafite amacano nanjye ndabyibutse mureke ndi gusoza mvuga aka kantu hari abantu benshi bajya bibaza ibintu bibera inyuma ya kamera ukuyeho gutya tuba tuganira tugakora naho tugaseka hari abantu babibaza ngo bashutinga filime byari bimeze gute ngo mbese ni bande bakotoye ni bande barashe imbogo behind the scene twafunguye channel ya behind the scene yitwa Beura Film Production genda ukora subscribe kugira ngo ujye umenya amabara yabereye mu ibara ry'urukundo yabereye muri filime ya Ivani ayabereye muri filime nshyashya yo kurwa Gasabo byose nibiri hubu ibintu byose tuzatubicisha kuri iyo channel ubugoryi babikora noneho nibwo muzamenya Abubu wari tunashimira Mahiti credit kabisa ku byose akora oya Mahiti nuza ye Mahiti ari mu bantu bafite amashusho meza ni nawe umuntu uba uri inyuma behind ya ibara ry'urukundo yazaba ari behind y'indushyi yazaba ari behind ya buri kimwe cyose credit zose zijye kuri we kabisa kuko arakora cyane arayitinga yuko atajya yivumbura Imana igumugisha umwana mwiza azanaguha channel ariko mugazanaguha channel wowe uploading ujye uploadingaho kuko nukuvuga ngo niba umuntu aguhaye channel uri cameraman ntuzabura ibyo uploading uzaze uyaploadingire basigata Mahiti ya uploading ariko channel y'abandi nantwiye sibyo ako kantu uploading byura gatatu ku YouTube yazaturika ijoro rimwe guys bye bafata bacu kubera ko aba bantu iyo nama ngikorwa ntabwo yari ari gusa yemeye gutanga channel Mahiti ka uploading kandi Mahiti ni umuhungu bye